Amafoto n'amavideo yose yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga muri umwaka wa 2024, uyu mwana witwa Dani Dora wakuriye mu muryango mwamenye cyane nk'itsinda rizi kubyina mu Rwanda, Morios Kids. Uyu mwana rero, amafoto n'aya mavideo ejo bundi 2024, 2025 yacicikanye barimo kuvuga ngo uyu mwana Dani Dora ngo Morios Kids yamwirukanye. Wapi wapi, ntabwo yirukanwe, ahubwo ikibazo cyari Dani Dora ntabwo yirukanwe. Aho babajije Shema Promoter wari ukuriye itsinda rya Morios Kids wirireberera inyungu n'ingendo kuyisabira ibitaramo. Uyu mwana rero Dani Dora, aho yabwiye Shema Promoter ati: "Njyewe kwiga birandambiye, kwigana n'abana birandambiye, ntabwo ndi kuri level yo kwigana n'abana bo muri primaire mu wa gatandatu." Aho uyu mupeti yahise abwira Shema Promoter ati: "Njyewe ndarambiwe bwose, ndarambiwe," ati: "Ngiye kwikorera ibintu by'ubuhanzi, umuziki." Shema Promoter yahise agira uyu mwana inama, yaramwicaje cyane. Rero abakunzi ba Dani Dora, mwicare mufate agatebe mwige mwumve amakuru yose avugwa kuri uyu mwana Dani Dora. Shema Promoter yabwiye ibinyamakuru byasakazaga iyi nkuru cyane ko bamwirukanye ati: "Reka reka, uyu mwana Dani Dora niwe washatse kuva mu itsinda rya Morios Kids kandi ntabwo yarivuyemo burundu," ati ashaka yanagaruka akongera kubyina. Aho uyu mwana rero yarageze ku rwego ruhambaye cyane rw'abamukurikira benshi cyane, kuko muri Morios Kids yarayoboye abana mu kubyina, yari chef de classe wa Morios Kids mu kubyina. Uyu mwana rero Dani Dora ntabwo yirukanwe nk'uko mwabonye ibinyamakuru byo hirya no hino bivuga ngo Morios Kids yirukanye umwana. Ese Morios Kids ngo irabivugaho iki kumwirukana? Ese Morios Kids yo yasubije ubutumwa burebure igira ati: "Uyu mwana ntabwo yashatse kwiga," ati "kwiga byaramunaniye," ati "ahubwo ashaka gukora umuziki, ariko ngo bamuteye ingabo mu bitugu," ati "tuzagufasha tugupromotingire indirimbo yawe, indirimbo zawe tuzigeze hirya no hino, dore ko twafashije abahanzi benshi harimo na Kiriku kuzipromotinga." Rero ati weho Shema Promoter yabwiye Dani Dora ati: "Weho manza wige ukore cyane, ubone amashuri atandatu yisumbuye, ubundi ho uzakore umuziki wawe neza ufite na diporome." Uyu mwana rero biranga aramunanira. Rero Promoter Shema yaramubwiye ati: "Okay, nta ribi, igendere, ubwo nukenera kugaruka uzagaruka tugufashe, ntabwo imiryango ifunze, imiryango irafunguye," dore ko bari gushaka n'izindi mpano nyinshi cyane. Rero abantu mufite impano, zaba izo gushushanya, zaba izo kubyina, zaba izo kuririmba, nimugane Morios Kid nazo nayo ibafashe ibapromotingire impano yanyu, dore ko Dani Dora we ubu arimo kwikorera ibikorwa bye by'umuziki akomeje cyane, aho yasohoye indirimbo Amashimwe, muzayirebe, yujuje 500,000 mu mezi 2. Uyu mwana Dani Dora rero mumusupportinge cyane, mumufashe, ni umwana ubundi yo kwiga byakunaniye ngo urarekura, we yafashe umwanzuro abona ko ukwiriye kuri we, n'abamukurikira bakamutera ingabo mu bitugu. Rero uyu mwana ntabwo Morios Kid yamwirukanye. Mu supporting Dani Dora cyangwa se Dani Tu kuri TikTok, mu musupporting cyane. Njyewe ni kwa Tuji Rwanda Studio, mwumva ni Nyita Kerene Studio, mwumva, sorry, ni Urumuri TV 250. Uyu mwana mu musupporting cyane, ni Dani Dora, ubu harimo gukora indirimbo nyinshi cyane.